icyo gihe ngo ahitemo umukunzi ndetse uzamubera umugore w'ibihe byose. Yari afite abakobwa 3 bose bakamwereka urukundo ariko bikamubera ingorabahizi ngo ahitemo umwe. Yari Benita, Raisa ndetse na Abigail. Baramwihebeye kuko yari umusore mwiza afite akazi keza, yubaha Imana kandi akajyana n'umutima mwiza, mbese hari wa musore abakobwa bose bifuza. Yaje kubibwira mama we ati mama, ndabizi ko wifuza ko nakwereka uwantwaye umutima, ariko ntabwo biba byoroshye guhitamo umuntu muzabana ubuzima bwanyu bwose. Nibwo mama we yamwegereye ati mwana wanjye, ndakumva cyane, nanjye nifuza umuntu utazatuma wicuza ubuzima bwawe bwose. Ati ni wowe mwana afite rukumbi, ngo ariko humura, numubona uzamumenya. Hashize icyumweru mama Shema ati ariko minsi mike mfite uruzinduko cyangwa se mfite urugendo, ndashaka kugera mu ntara mu cyaro gusura abavandimwe banjye, ngo dore kuva wanzana mu mujyi sindasubirayo kubareba. Shema yari yaragize amahirwe yo kwiga, abona akazi keza, yimura mama we hamukura mu cyaro maze amuzana mu mujyi kubana nawe. Shema ati nta kibazo mama, uzagende, zasigara hano, ubu nanjye narakoze ndi umugabo. Mama Shema akimara kugenda, Shema yigira inama ati se wahamagara umwe muri ba bakobwa akaza kunsura, maze ahamagara Raisa ati ese muri weekend ufite umwanya ngo uzansure? Raisa ati yego. Akiva kuri telefone Raisa ati ntibishoboka, how it comes. Shema amamagaye ati I think this is my money now. Weekend yarageze, Raisa yerekeza kwa Shema. Akiyagera asanga Shema ntahari, ariko asanga umubyeyi usa n'ukuze cyane aryamenye muri saro. Umukobwa ari kanga ati Shema ko nakubona ahubwo nkabona ndi kubona umuntu uryamye hano muri saro. Shema ati ndaje pe, uwo ni umubyeyi mukuye ku nzira, mbona atameze neza, yari ku buribwe bukomeye cyane. Ahise aricara ategereza Shema igihe kirekire. Abonye atinze ati uzi n'ikindi, reka ngende ubwire Shema ko nzagaruka afite gahunda. Uwo mubyeyi ati mbere yo kugenda se wabanje ukama amazi. Raisa ati mama ihangane rwose mfite akazi kandi ngiye kubanza kugakora. Shema akihagera asanga Raisa yagiye kare, amuhamagaye aramubura. Ku munsi ukurikiyeho Shema ahamagara Benita ati Beni, can you pay me a visit at my home? Ati wa musore w'inzozi zanjye arabonetse. Aritegura nyine kuko yarazi neza ko agiye gusura umusore yahoze yifuza. Akihagera asanga Shema ari kumwe na wa mubyeyi, ari kumwitaho cyane amuha imiti. Benita ati Shema, who is this? Amusubiza ibyo yasubije Raisa ko ari umugenzi yakuye ku nzira arwaye. Benita ati none se wamutwaye iwabo bakamwitaho cyangwa se bakamurwaza? Shema ati ikibazo sinzi addresses iwabo ariko ndimo ndagerageza. Raisa ati yo pole basi. Barateka bararya, ariko ijoro riguye. Raisa ati inzozi zanjye zibaye mama. Shema ati rero n'amasaha yo kuryama, reka amwereka icyumba. Benita ati nicyo cyumba cyawe njyewe? Ati ngo ngwiki, ase ndirarana. Shema ati none se mu busanzwe usanzwe urarana nande? Bwagiye gucya Benita atari muri iyo nzu. Shema amuhamagaye asanga yagiye. Ati ku kazi bamamagaye, so sorry I left you alone, so uzamamagara udafite abarwayi. Shema ati oh biramurenga cyane. Nibwo Shema yiyumviriye cyane ati ariko I have another one, mfite undi mukobwa, I have Abigail. Nibwo yahamagaye Abigail ati ese birakunda ko ejo waza kunsura nimugoroba? Bwarakeye Abigail ajya kwa Shema, maze akihagera asanga Shema nyine nibwo avuye mu kazi. Aramwakira ati Abigail welcome. Abigail nibwo yahise abona wa mubyeyi aryamye hasi muri saro. Ati Shema uyu ninde? Nawe amusubiza uko yasubije Benita ndetse na Raisa. Ati yo pole sana. Ati waretse se tukamujyana kwa muganga? Shema ati namaze kubona addresses iwabo, nahamagaye mu muryango we, ejo bazaza kumutwara kwa muganga kuko nanjye maze iminsi 3 akazi ntagakora kubera we, so wenda ejo nanjye byanyorohera nkajya mu kazi. Abigail nibwo yahise hajya guteka ibya nijoro, akarabya umubyeyi maze yatangira kumuhumuriza ati uzamererwa neza. Baraganira bagirana ibihe byiza cyane, ari nako Shema arimo kubarebera kure maze nawe biramushimisha. Ijoro riguye Abigail ati Shema it's my time to go home kuko ejo nzajya mu kazi. Shema ati Abigail ndakwinginze nutahe. Ati ndabona uyu mubyeyi yatangiye kugarura ubuyanja kuva wahagera hano. Ati ahora yishimye pe. Shema nibwo yahise yereka icyumba cy'abashyitsi Abigail aza kuraramo. Abigail ati oya byihorere, wowe ni wowe ubabaje, umaze iminsi 3 utaryama, better go to sleep, uruhuke, ejo ufite akazi, ejo utazirirwa usinzira mu kazi. Shema biramurenga ati okay nta kibazo, noneho nanjye kamvugane na mama
mubaze amakuru kuva yajya mu cyaro ntituravugana. Uwo yari Shema. Ati nta kibazo rwose. Bwarakeye bose barabyuka, Shema nyine ajya mu kazi. Uwo munsi nyine Shema yari anafite anniversaire. Uwo mubyeyi nawe yaratangiye kumererwa neza, ari nacyo gihe ngo nawe atahe. Ku munsi yatashyeho ni nabwo mama Shema nawe yavuye mu cyaro agarutse mu mujyi. Umubyeyi arasezera arataha. Muri ako kanya nibwo Shema yabonye call y'abakozi bakorana. Ati Shema, ese wadusanga kuri iyi location ko bose adushaka? Shema ati aya masase? Ati yego rwose Shema. Shema abwira Abigail ati ngwino tujyane ugeze no mu rugo, ndabizi ko ibyo baduhamagariye bitari buze gutinda ubwo ari muri weekend. Shema cyagera asanga batatse neza, ibintu byose bimeze neza, bambaye neza. Ati umunsi mwiza w'isabukuru yawe Shema. Bose bamwifuriza isabukuru nziza. Nibwo Shema yahindukiye neza nawe areba Abigail maze aca bugufi ati Abigail, will you marry me? Uko bagenda bamuririmbira ni nako Abigail nawe yakomeje kugenda atazi ibyabaye. Ati se kumbe wanavuze Shema? Ati yego. Nibwo Shema yahindukiye neza areba Abigail maze aca bugufi ati Abigail, will you marry me? Abigail agwa mu kantu ati Shema. Ati Shema, wambwiye kuje mu nama? Na Shema ati iyi nama ni yawe, we are here because of you. Ati will you marry me again? Abigail ati yes, I will marry you. Abakobwa bose baraho, ari Benita ari na Raisa barumirwa, bagwa mu kantu barababara agahinda karabica. Ati iyo mbimenya hakagira icyo nkora wa munsi wenda yari kuba ari jyewe. Ati mu by'ukuri ngiye simfite icyo navuga, gusa reka mpamagare mama wanjye. Ati mama, ijambo ni iryawe. Abigail agiye kubona abona wa mubyeyi yarwaje kwa Shema aratambutse. Ati warakoze kuba umuhungu wanjye ahisemo umukobwa nyawe. Ati ndagushimiye ko wamfashije utanzi mu gihe hari abaje bakanyirengagiza kandi babonaga ko nkeneye ubufasha. Abari aho bose birabashimisha. Ati iminsi mike twamaranye nabonye ubugira neza bwawe kandi mbona urukundo ufite ko atari urwa Shema gusa ahubwo ufite urukundo rw'abantu bose. Ati nukuri warakoze, nkwakiriye mu muryango, warakoze. Ese iyi nkuru ubuyemi niba uri umusore niba uri umukobwa? Ngaho twandikire muri comment section utubwire ikintu ukuyemo. Murakoze, mbifurije ibihe byiza. Waguteguriye inkuru akaba nayikugejejeho ni Ntagara Delphine. Mbifurije ibihe byiza.